Hello, ikaze kuri Chika Care. Uyu munsi ngiye kubereka andi mata wakoresha uramutse ugira allergie ku mata y'inka. Aya mata bayita oat milk. Ni amata akoze mu kimera bita oat, tugiye kuyakoresha dutegura porridge. Nk'uko muri kubibona ntangiye nsuka amata mu gasafuriya. Ingano y'amata yaterwa n'ingano ya porridge ushaka gutegura. Ngiye hano nari ngiye gutegura porridge y'umuntu umwe, so nakoresheje nk'itasi y'amata, nshyiramo n'ibiyiko 2 n'igice bya porridge nk'uko muri kubibona muri video. Hanyuma ngiye guteka mu gihe cy'iminota 10 ariko ku muriro mukeya kugira ngo idashirira, ko iyo ushyizemo umuriro mwinshi amata ashobora gukama ariko wumva porridge igikomeye. So nshyiramo umuriro mukeya nkacanira iminota 10 ariko mo hagati nkakomeza mvanga kugira ngo itaza gufata hasi nk'uko muri kubikurikirana kuri video. Mu minota 10 porridge yacu irabibaye ready. Wayishyiramo umuneke wa slicinze, washyiramo strawberry, washyiramo icyo ushaka cyose cyatuma porridge yawe iryoha kurushaho. Ariko kubera taste y'aya mata nubwo utagira ikintu wongeramo n'ubundi biryoshye, nta sukari gusaba ngo wongeremo, nta kintu na kimwe. Ni amata afite gu yayo iri naturel kandi ituma icyo yakozemo cyose kiryoha. So rero abantu mutanywa amata y'inka ni ingenzi yuko utumva ko kuba utayanywa ntacyo bitwaye, kuko hari ikintu cy'ingenzi uba ubura bita calcium, aricyo dukeneye kugira ngo amagufa n'amenyo yacu bikomere. Rero iyo utanywa amata y'inka ntubone n'ikiyasimbura, uba ufite ibyago byinshi by'uko amagufa yawe cyangwa se amenyo bishobora koroha bikaba byanavunika cyangwa se amenyo yawe yavamo mu buryo bworoshye. So kwirinda ibyo byose rero, kuba ugira allergie ku mata y'inka ntabwo bivuze ko hatari ikindi wayasimbuza. Ikindi abantu benshi bakunze kwifashisha amata ya soya, nayo ni meza, ariko ubushakashatsi bwerekanye yuko abantu benshi bagira allergie ku mata y'inka baba bashobora no kugira allergie ku mata ya soya. So nagushishikariza nawe niba ugira allergie ku mata y'inka, nawe aya mata uzayashake kandi uzayakunda. So ntimwibagirwe kuduha subscribe, comment, like and share. Tuzakomeza tubagezeho ama recipes n'ibindi biganiro byose bishobora kugira icyo byabamarira. So thank you for watching the video. See you. Bye.